We Amacyomo, uriyo? Ngira ngo uhe inkuru, banguka, fasha. Byagenze bite se kandi? Zimfashe. Ibyo n'ibindi. Baba na Beatrice ngo bapfuye. Ngo iki? Bapfuye, ngo bakoze impanuka Nyabugogo. Ba bakobwa bose? Bombi, kuko wari uzi ukuntu bamaze kwigira amashyano, ngo bombi babagonze. Mbega inkuru ibabaje we! Birababaje, ariko nta bari abakobwa bamaze kunanirana. Erega nyina araruhutse uruhande rumwe. Ntabwo mbona bigushimishije. Ariko si weho, uretse kwijisha wowe gute bitagushimisha? Nyina abona kunirwa agahangayitse, bari abakobwa bamunaniye. Sha, reka nkubwire rero, sibyo? Yego baramunaniye, ariko uko umwana yaba mubi kose imbere y'umubyeyi ahora ari umwana, ubyibuke. Nibyo. Ntabwo Ndabyumva yabura pe. kubabara nubwo bapfuye bari baramunaniye. Nyine nibyo, nanjye niyo mpamvu ni umugabo wanjye ubimbwiye, avuye mu kazi arabimbwira. Nanjye ntabyo nari nzi, siko mba niyo nicariye mu rugo n'umwana, araje arabimbwira, nawe ati ntabwo bino bintu ndi bubirarane, kaze mbikubwire. Gusa nyine yihangane, uruhande rumwe arababaye ariko aranaruhutse. Cyane pe, nanjye nibyo nakubwiraga. Eh. Wabona Barigize tekereza abakobwa inshinzi. babiri barigize inshinzi kuriya. Inshinzi. Uruhande rumwe Uri nibyo. umukobwa unywa itabi. None se Unywa nyine itabi, wakabimenya? Urabyibuka? None uriya mubyara aruhutse, yego ntabwo twamwishima hejuru, turapfa kugerayo kugira abone ko turi kumwe, turagerayo twumve, nta kundi. Sha, ahubwo ko tugiye twitegura tujye Niko tujye mu bimeze. bandi batagira wenda n'uruhare twabigizemo Cyane. cyangwa sibyo? Reka nitegure, reba ibintu naje nambaye, ndahita nkubwira ubundi tugereyo. Ngo nyine uri buze kuncaho. Ntari. Sawa we. Gira vuba pe, kuko mana ntabwo byo. Hano mwa bavandimwe, byabaye ni ukwihangana. Ari abavandimwe, murabona Gabi na Salama mubonye urupfu rwabo, tukabishe turabashyinguye, nta kundi, tuze kwihangana, nta kundi, kuko ndabona Imana yadutanze rwose kumuhamagara, ariko ndakeka ntago buriya yabahamagaye bakora. Buriya niyo nzira yacu twese tugomba kunyuramo, ariko mugomba kwihangana. Nta kundi byagenda. Abana babiri bose. Kwihangana, buriya hari impamvu biba byabaye, gusa byose tugomba kubyereka Imana. Yihanganishije, yihangane mubyeyi. Tuzi ko mu buzima bibaho, kandi Imana yarabakunze kuturusha, ntabwo ibajyanye. Mwihangane, mukomere cyane. Nta kundi, nk'uko Imana yabyemeye. Hanyuma igisigaye ni iki? Ni uko Ubwo igisigaye, ubwo gusa mwakoze kugera hano. Yego. Wenda ibindi byaba tubabwira. Yego. Gukomeza gufasha umuryango, gufata mu mugongo. Tumuri hafi, ntabwo tuzamujya kure. Mutura ari ugusubira ku macumbi tutuyeho. Mwakoze kudutabara. Ihangane, tuzabasura. Mwana, ukomere nyabuneka, umubyeyi umufate neza. Umubyeyi mufate. Turajya tubaba hafi bwa bw'akagabo rwose, dore ni ukomeye. Komera niwe, komera cyane. Muhungu. Namugire amahoro. Uramutse. Ubu nsigaranye kamwe konyine. Imana izakaguhera umugisha. Mwana, kandi ubu nabyarana n'umugabo mfite. Tuzabikurikirana, nta kibazo. Sheni. Ariko Imana igira neza. Imana We. ishimwe, ariko nubwo bibabaje nyine ntabwo nabura gushima Imana. Umva mubyeyi, ihangane, ihangane rwose, nta kundi, sibyo? Wirira rwose, ihangane. Umva, turi hafi nk'abaturanyi, tuzakomeza tukube hafi, sibyo? Humura rwose. Ni ukuri rwose murakoze kumba hafi. Tuzakomeza tukube hafi. Na kariya kana gasigaye tuzareba ukuntu tugafasha, turebe kakwiga neza, sibyo? Nzi gupfusha abana babiri bose cyangwa. Nyine birababaza, ariko se nta kundi nyine, sibyo? Ubu nsigaranye kamwe k'agahungu konyine. Ihangane mubyeyi, wirira, mbabarira, wirira. Tuzakomeza tukube hafi. Yeee, Wamaguru. muzaba mukoze, muzaba mukoze rwose. Tuzakura abaturanyi beza, nta kibazo. Imana ijye ibaha umugisha. Reba n'ukuntu ngana uko n'akandi ubu nanabyara Oya, maze ihangane, ihangane mubyeyi, ihangane rwose. Yego. Reka nkubwira, Imana isubiriza igihe. Mana we, uhabwe icyubahiro kuko Mwiriwe, chérie. Mwiriwe neza. Ndamwishimiye, hano habaye iki? Ego ko Mana yanjye, akira. Iyo se mubaye? Mukaza mumbwire, uyu mukobwa ni umukazana wacu. Uretse ngo hamagaye. Ni umukazana wacu, chérie. Eh, madamu. Karame. Nta kibazo ujya ugira? Oya, ntacyo ngira, ubu nanezerewe. Dore impamvu Unejejwe n'iki? nishimye se nyine, si ko mbona uje uvuga nabi? Ntabwo ibi byakabaye bishimishije n'umwanya na muto. Ntabwo uzi ikibazo cyabaye ku muturanyi? Yamaze icyo, ni nacyo kinshimishije, ni nabyo byishimo mfite, nubwo nari ntarakubwira icyanejeje. Ese madamu, ugira umutima wa kimuntu cyangwa ntawe ugira? Urabona afite uw'ikinyabwoya se, cyangwa ubona afite nk'uw'urutozi? Ariko umugabo rwose, reka nkubwire chérie, ndishimye, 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 ubyumve. Ahubwo mu kanya dusohoke njye kunywa nanaryemo. Kuba abakobwa ba Beatrice bose bapfiriye rimwe, iryo ni ishimwe mpereje Imana cyane. Nushaka ubabare, nushaka wishime, ibyo ntibikureba. Se ko mu murima simperukamo, umugongo uracyari wose. Eyateri, wiriwe? Yewe data we. Cyane. Uraho Karo? Ndaho neza. Yewe data we, ni karibu. Ni kare, murakoze Oh. cyane. Niko maze gusubirana mwa. Ni gake gake. Karaga biriya byago tuvuyemo byari bitumye nyine buri wese umutima uhungabana, ariko ndabona noneho agasura kongeye kugaruka mwa. Ni gake gake wa muntu. Kwihangana nta kundi, ko mu isi bigenda. Wa muntu we, twana dutatu gasigarana kamwe, umugongo wararekanye. Birumvikana. Imigozi yo mu kibaya ubu yararengewe, intoryi ubu zarahishije, ntizikigira gisarura. Nanjye nyine nibwo mbanyuzeho nkavuga ati umuturanyi bamucayo nkamusuhuza, nkareba uko ameze n'ukuntu byari bikomeye. Uri umusaza mwiza nuko. Yego rata, nanjye nibyo mba nshaka. Ariko bwa bwiza n'ubundi ntaho bwagiye. Ubwo se madamu, ko ndeba ibintu bigushimishije neza, nta kibazo, hari ideni bagufitiye abo bantu? Nta makuru wowe ufite. Ideni rirenze ko umukobwa we Gabi umwe mutoya, apana umwe wari warashatse Salamu, Gabi yahoraga aza kwibambaza kuri Keni, yari yarambujije amahoro hano muri uru rugo. Utinye umukobwa nanihanije nkamuca ku muhungu wanjye, akantuka ngo ndinshinze. None se ubwo urumva ntanezerewe? Oya, ntabwo binejeje. Biranejeje. Oya. Gapfuye akaba avuye mu Ibyo njye nzira. ntabwo mbishyigikiye. Chérie, ntega amatwi, ntega amatwi. Nyamara wowe urimo urarira utazi n'uwapfuye. Bwawe rwose uracyari hoho pe. Ahubwo nta kuntu se ngewe nawe twakibera rya nshuti? Ariko koko Karo, Karame. ubu uje kumfatanya n'urupfu rw'abana banjye koko? Ubu utangiye kuza mu mugongo mubisi ku nsonga. Oya, Uri ntabwo ari umusaza mubi rwose. Oya, icyo nagiraga ngo ni ukuvuga ngo kariya kana gasigaye nagufasha tukajya tukareba ukuntu twakarihira amashuri, ibintu byose tukabikurikirana, ariko nyine turi inshuti. Karo, uri kumfasha ndabyumva, byari bikenewe. Yego. Ariko ibyo bintu bindi uba ushaka kuzanamo, ubona ntaraniyakira n'umugongo ugisukuma, ibyo bintu ntabwo ari sawa. Ariko rero Beatrice Beti, ntawe erega biriya byari binagoye. Umva, Karombisa. Karombisa rwose. Yewe. Mbese ndumva agahinda gatangiye kungera mu magara. Ubu narinzi rwose ngo utangiye kuza kunyubaka, none nawe uri kunsenya. Ni ukuri ndagapfusha, ntabwo nagusenya pe. Kandi ngaho pore, sibyo? Ibyo byihorere, ntacyo. None se? Sinkubeshye, icya mbere Gabi yibambazaga kuri Keni wacu, kandi nyamara jyewe Keni mfite umukobwa namuteganyirije ko agomba kuba umukazana. Ni isezerano nagiranye na mama we, nibyo tuziranyeho nk'abashoramari. Uyu niwe ugomba kumbera umukazana, uyu niwe Kevine ugomba kumbera umukazana, Kevine wo kwa Makuza. Nta n'undi mukazana nzigera nakira muri uru rugo. Ngize amahirwe ubwo kariya gakobwa ngo ni Gabi gapfuye, ubu ndi mu mashini. None se Umukazana mubaze n'uyu gake. ahubwo ujye umureba. Ntaburetse Keni we yigeze akubwira ko akunda uyu nguyu, cyangwa nuko wowe wamuteguriye? Keni ndamuzi, ibyo ngibyo ntagendera ku mafaranga, kuko amafaranga turayafite, nta nubwo aradushakisha. Ubonye undi umwanzi wawe se? Ibyo bintu by'inkundo rero, reka nkubwire, Karuhu. Eh. Nkubwize ukuri, nkukuri inzira ku murima. Yego. Ntabwo nabijyamo, mbabarira cyane rwose, ibyo nta mwanya wabyo ndimo. Nagize ngo urambwira ngo reka mbitekerezeho, wenda uzagaruke undi munsi. Reka none se urabona nanjye ntaho nta Ariko burya papa Keni nawe nta makuru uba ufite. Ese wowe ureka kwirengagiza ibyo uzi, buriya utabeshye kwa Beatrice haturukayo igiseke cyangwa inkangara? Igiseke si cyo ndeba, njye narebaga urukundo rw'abana, ariko ntabwo mbishyigikiye ibyo ngibyo rwose, habe na gato. None se urukundo bararurya cyangwa bararunywa? Wigeze ubona abantu aho twagiye dusohokera hose, habe ku mazi, habe hehe hose, ugeze usanga abantu bateguye urukundo ku meza Reka ngo turunywe nkubaze. cyangwa tururye? Ntabwo tutongera aho ngaho. Dukunda ntajye twebwe twari abakire cyangwa twayibonye turi kumwe nabo, bashakisha nk'uko twashakishije. Ariko wibuke ko ibyo dufite byose twagiye tubiteganyiriza abana bacu. Kevine nawe rero iwabo baramuteganyirije, ariko Gabi nta n'icyo bari baramuteganyirije. Kwanza ibyo tunabyihorere, tubivemo. Gasita yapfuye, nta kindi kibazo dufite. Ikindi kibazo kirese ko yapfuye ubu, ahubwo tugiye gutangira duporofitire mu kavuyo, Keni tumutegurire ubukwe, tumwibagize agahinda ka Gabi. Ni nuko gahunda imeze. Umva chérie wanjye, nkubwire, ndabona ibyanyu n'abakazana njye ntabivamo. Ahubwo ugomba kunshyigikira nk'umugore wawe. Nta, reka njye kwinywera None agacupa. uzashyigikira Beatrice? Ugomba gushyigikira jyewe nk'umugore wawe. Dore umukazana n'uyu nguyu, ndabahuje. Ugomba kujya umubona ukamenya ko ari we mukazana wacu. Ntabwo Aho nkunda. uzasangirira na Makuza hose, ujye umushimira ko yatubyariye umukazana mwiza. Si nguyu? Uyu mukobwa si mwiza? Sisine wamushinja iki? Uyu mukobwa ni imfura, uyu mukobwa aritonda, yarize, afite amashuri, afite amafaranga, ni dogiteri, afite n'akazi keza. Nawe uri kubyumva. Ubwo ndaza kubaza Keni niba mwemera ibyo washima nawe. Si ngombwa, Umubyeyi, ariko Kenny. ntabwo mbyemeye njye. Ntabwo ari ngombwa kubaza Ndabivamo Keni. njye. No, nuramuka ubibajije Keni birabipfa. Ndekera umukino wanjye n'umukazana wanjye n'umuhungu wanjye. Icyo ngusabye ni inkunga yawe, nta kindi. Ujye urebera, urebeshe amaso, ariko umunwa ntunyeganyege.